mbere muri East Africa ndetse rukaba ruri ku mwanya wa gatatu muri Afurika yose nyuma ya Ethiopia ndetse na Somalia mu bihugu bifite abakobwa beza hano muri Afurika. Ubusanzwe ubundi ku rwego rw'isi umukobwa mwiza wari uyoboye uru rutonde n'uwo bita akaba ari umunyamerikakazi w'umuhungu akaba ari we uyoboye uru rutonde. Rero niyo mpamvu twahisemo kubakorera iki kiganiro kigaragaza abakobwa beza ba mbere mu Rwanda, tukaba twakoze urutonde rw'abakobwa 10 beza turahera ku mwanya wa 10 tujya ku wa mbere. Dukurikiye muri aka kanya icyo tugusaba ni kimwe, no gukanda subscribe, ugakanda like, ugakomentinga muri iyi video umukobwa utunguye muri uru rutonde cyangwa se ukeka atari buze kubura muri uru rutonde. Ikindi kandi urasabwa kureba iyi video kugeza irangiye kugira ngo wimare amatsiko umenye abakobwa beza dufite mu gihugu cyacu kuva ku mwanya wa mbere kugeza ku mwanya wa 10. Ku mwanya wa 10 turasanga bita Yolanda Queen cyangwa se Fiona Kirenga, abakurikira social media muramuzi. Uyu nguyu rero akaba ari umukobwa w'ikizungerezi mwiza uteye neza, akaba yarigeze kuvuga mu rukundo n'uwo bita Harmonize wo mu gihugu cya Tanzania, ndetse bikaba byarigeze kuvuga ko yaba afitanye umwana n'umunyamerika w'umuririmbyi witwa Drake. Uyu Fiona Kirenga rero tuzi ku izina rya Yolanda Queen akaba ari uri ku mwanya wa 10 mu bakobwa dufite beza hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Twihuse ku mwanya wa 9 rero turasanga uwo bita Alia Kuru cyangwa se Isimbi Alliance niyo mazina ye y'ukuri yiswe n'ababyeyi. Uyu akaba ari umukobwa witeje imbere muri byose, akaba yarafashe amafaranga ye akayashora mu bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi, akaba ari umukobwa mwiza kandi ufite n'amafaranga, ufite umutungo uhambaye cyane wabikuye mu gukora cyane. Akaba ari n'umukinnyi wa filime ndetse akaba ari n'umudirector ndetse n'umuproducer w'amafilime agiye atandukanye no mu Rwanda. Uyu Isimbi Alliance rero niwe twashyize ku mwanya wa 9 mu bakobwa bafite ubwiza butangaje hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Ku mwanya wa 8 turasanga uwo bita Kayumba Darina, ndakeka nimba ukurikira social media ntabwo nawe utamuzi. Uyu nguyu rero akaba nawe ari umukobwa mwiza cyane nk'uko mubibona kuri screen zanyu, ndetse akaba yarigeze gutsinda amarushanwa ya Miss Rwanda agera ku mwanya wo kuba second runner up cyangwa se igisonga cya kabiri cya Miss Rwanda mu mwaka w'ibihumbi 2022. Uyu Kayumba Darina rero akaba ari ku mwanya wa 8 mu bakobwa bafite ubwiza butangaje. 7 turasanga uwo bita Dusenge Crenia cyangwa se Madederi, akaba ariyo mazina yamenyekanyeho muri filime z'uruhererekane yagiye akina nka Papa Sava n'izindi. Ubu nk'uko mbanze kubibabwira rero akaba ari umukinnyi wa filime ndetse akaba ari n'umudirector wa filime, nawe tukaba twamusanze mu bakobwa beza dufite hano mu Rwanda, akaba yaje ku mwanya wa 7. Ku mwanya wa 6 w'abakobwa beza hano dufite mu gihugu cyacu cy'u Rwanda turasanga umukobwa witwa Umwari Totine. Uyu Mwari Totine nawe akaba ari umukobwa ufite ubwiza butangaje dufite hano mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse akaba nyine ari no mu social media influencer, akaba akora nyine ibintu bijyanye na social media. Akaba ikindi ari muri umuna w'uwo bita Miss Muheto wabaye Miss Rwanda mu mwaka w'ibihumbi 2022. Uyu Umwari Totine rero akaba ari we waje ku mwanya wa 6 mu bakobwa dufite hano mu Rwanda. Ku mwanya wa 5 turasanga uwo bita Mbabazi Shadia cyangwa se abo menshi muzi ku izina rya Shadibu. Uyu Shadibu rero mukaba mwaramumenye cyane kuri social media zigiye zitandukanye, akaba ari umukobwa ukunzwe cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda, dore ko ari we mukobwa wa 2 ukurikira Perezida Paul Kagame, kuba ufite followers benshi kuri Instagram, aho afite abamukurikira barenga 1,200,000. Ubu nawe akaba yaje ku mwanya wa 5 w'abakobwa dufite hano mu gihugu cy'u Rwanda bafite ubwiza butangaje nk'uko mubibona, murabibona ari umukobwa mwiza cyane. Twihuse cyane ku mwanya wa 4 rero turasanga uwo bita Irakoze Ariane Vanessa cyangwa se abo benshi mwamenye ku izina rya Sheila ndetse na Miye. Uyu rero akaba ari umukinnyi wa filime, akaba akina muri filime zigiye zitandukanye, akaba ari umukinnyi ukomeye hano muri sinema nyarwanda, aho yagiye akina muri filime nyinshi zitandukanye nka Stimid ndetse n'izindi, aho mwamenye ku izina rya Sheila cyangwa se Miya abenshi muramuzi. Uyu nawe akaba yaje ku mwanya rero wa 4 wo mu bakobwa dufite hano beza cyane kurusha abandi hano mu Rwanda. Ku mwanya wa 3 rero turasanga uwo bita Miss Mutesi Jolly. Uyu akaba yarabaye Miss Rwanda mu mwaka w'ibihumbi 2016. Abantu bakurikira social media cyane muramuzi kuko nawe ari mu bakobwa bafite abamukurikira benshi kuri Instagram, aho afite abamukurikira barenga 1,000,000. Ndetse uyu akaba ari umukobwa ufite ibyo yigejejeho cyane, dore ko afite imodoka ihagaze 345,000,000 z'amafaranga y'u Rwanda. Akaba ariwe twashyize ku mwanya wa 3 rero umukobwa dufite hano mu Rwanda beza kurusha abandi. Mu mwanya wa 2 turahasanga uwo bita Miss Diane Nshuti Muheto. Uyu nguyu akaba yarabaye Miss Rwanda mu mwaka w'ibihumbi 2022. Akaba yaravukiye rero mu ntara y'Iburengerazuba mu karere ka Rubavu. Uyu nguyu akaba yarize ibijyanye n'imibare, economy ndetse na geography, ibyo benshi bazi nka MEG. Uyu Miss Diane Nshuti Muheto rero ni umukobwa w'uburanga butangaje, ndetse akaba yaje ku mwanya wa 2 mu
mu bakobwa beza kurusha abandi hano mu gihugu cy'u Rwanda. Mbere y'uko tugera ku musozo mfite ikibazo nshaka kubabaza, buri wese ansubize muri comment. Ese urumva ku mwanya wa mbere hari buze uwuhe mukobwa mu bakobwa uzi dufite hano mu Rwanda? Reba mu bo twibagiwe uhite wandika muri comment umukobwa uri gutekereza ko ari bushobore kuza ku mwanya wa mbere. Ikindi kandi ntiwibagirwe gukanda subscribe kugira ngo tuzongere duhure no mu kindi kiganiro. Twihuse rero ku mwanya wa mbere turasanga uwo bita Miss Naomi cyangwa se Miss Ishimwe Naomi. Uyu akaba yarabaye Miss Rwanda mu 2020, akaba ariwe mukobwa waje ku rutonde, akaba yaje ku mwanya wa mbere mu bakobwa dufite hano mu Rwanda bafite ubwiza butangaje cyangwa se beza kurusha abandi. Akaba ari nawe ugiye kutugeza ku musozo w'iki kiganiro. Uyu nguyu akaba ariwe mukobwa wa mbere mwiza hano mu Rwanda. Wowe rero urebye iki kiganiro kugeza kirangiye, ndagushimiye, ndagusaba gukanda subscribe, gufungura inzogera ndetse no gukanda like kuri iyi video. Ikindi kintu cyose ushaka ukagishyira muri comment tukazakibakorera muri video y'ubutaha. Ndagushimiye cyane.